turabashimiye abadukurikiye kuri iyi channel itambukiraho ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya bwa bene data aho Imana yagiye ibakura. Nitwa Mukuru Natura Reverie, ndi umugabo ndubatse nsengera mu itorero rya DP muri paruwasi ya Kimisagara, umudugudu ni Kimisagara. Reka n'ubundi dutangire dusenga Imana kugira ngo twakire ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana. Mana mu izina rya Kristo, turagushimiye ko twemereye kaba duhaye umwanya wo kuganira ku ijambo ryawe. Ijambo ryawe nitabaza, ijambo ryawe Mwami Imana aho rigeze bihinduka umucyo. Turasenze kugira ngo ijambo ryawe ritumurikire umuntu wese ugiye kwakira ijambo ryawe, yakira Imana n'Umwana n'Umwuka Wera. Uyu mwanya turawuguhaye kugira ngo ube mukuru muri wo, icyubahiro n'ikibi cyawe. Dusenze dushima mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Imigani. Igice ni cya munani, turasoma n'umurongo wa 17. Reka dusome, haravuga ngo nkunda abankunda kandi abanshaka umwete bazambona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Amen. Tugiye kuganira ku magambo avuga gukunda Imana. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo nkunda abantu bankunda kandi abanshaka umwete bazambona. Nakuzanira ubutumwa bwiza mu ijambo ry'Imana bukubwira gukunda Imana. Mu ntambara ugakunda Imana, mu bigeragezo ugakunda Imana, mu byago ugakunda Imana, mu makuba ugakunda Imana. Uyu mwanditsi Salomo yaravuze ngo nkunda abankunda, niko yanditse. Kandi umuntu wese unshakana umwete azambona. Umuntu wese ushakana Imana umwete arayibona. Umuntu wese wigomwa imirimo ye, akigomwa ibyo agomba gukora, akigoma umwanya we, agashaka Imana, umutima we akawurundurira mu Mana, bigeraho Imana akayibona. Nshuti bavandimwe, mbabwira ko buriya gukundwa biraryoha ariko gukunda biravuna. Umuntu wese ugiye gukunda biramuvuna, biramugora. Hari ibyo abanza gutakaza, hari umwanya abanza, hari ibyo abanza kwigaho, ese nzabikora gute, biramugora, biramuvuna. Ariko umwanditsi avuze ngo iyo ukunze Imana n'Imana iragukunda. Nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Nakuzaniye ubutumwa bwo ngo nukunda Imana ukayishakana umwete, Imana uzayibona. Pawulo yaravuze ngo Imana iratwegereye kuruta uko imyambaro yacu twegereye. Ariko ikibazo ni uko tudafata imitima yacu ngo tuyihe Imana. Iyo umuntu afashe umutima we akawuha Imana, agafata umwanya we akawigomwa, agafata igihe cye akagitanga akagiha Imana, ukereka Imana kuyikunda. No mu buzima busanzwe iyo ukunze umuntu ufite ibyo umwereka, ufite amajeste ukora, ufite utuntu ugenda ukora. Abenshi mudukurikiye mwarakunze, abatarakunze mwarakunzwe, mwabonye ukuntu bivuna. Byanze bikunze hari ibintu bimwe na bimwe ureka kubera gukunda. Nakuzaniye rero ubutumwa bwo ngo nkunda abantu bankunda. Imana ikunda abantu bayikunda. Mwanditse ngo Imana yacu ni urukundo, n'Imana nayo ni urukundo. Nimba Imana ari urukundo rero nayo irakunda. Imana ni urukundo, Imana nayo irakunda. Ibishaka ko n'abantu bagaragaza imbaraga zabo mu kuyikunda, bagaragaza ibikorwa byabo mu kuyikunda, bagaragaza ko bigomwe umwanya wabo mu kuyikunda, bagaragaza ko hari ikintu bigomwe mu gukunda Imana. Urukundo ruravuna, urukundo ruraryana, urukundo rwotsanya igitutu, urukundo ruhinduka, ruhindura umuntu imbata. Ntiwakunda umuntu ngo abantu babiyoberwe. Ari wenda washobora kugira ngo ntibari kubibona, ariko barabibona. Wowe ukagira ngo ni ibisanzwe, ariko urukundo rukagenda rugukwega, rukugira ngo ukunda. Byanze bikunze abantu bakabibona. Iyo dukunze Imana, Imana nayo ikadukunda, abantu bagiraho bakabimenya. Muri byo bivuze ngo jya wumva Umwuka Wera ugwiza urukundo, nurangiza ukunda Imana, abantu bose bazamenya kubana na Yesu bari kubugome bamwitabe. Naje kukubwira ngo rero kunda Imana nayo izagukunda, izagusanga mu byago ikwiyereke, izagusanga mu makuba ikwiyereke. Kunda Imana yikunde, uyirutisha ibintu byose ujye ubona mu buzima bwawe busanzwe. Yikunde uyirutisha amazu, yikunde uyirutisha amamodoka, yikunde uyirutisha ubutunzi bwose ufite. Yikunde uyereke ko uyikunze, ujye ugenda uyiganirize, ujye ugenda wicara uyisuhuze, uyibaze amakuru, uyibaze uko ibona bimeze, nawe uyibwira nk'umuntu ukunda. Kuko iyo ufite umuntu ukunda umubwira amakuru ye hirya no hino, ibyabaye muri karitsiye, ibyo wabonye, ibyo wiriwemo, uko wifashe, uko wiyumva. N'Imana nayo ni uko ibishaka. Nimba tuyikunda, ibishaka ko tuyisanga hiri, tukicara tukayiganiriza, ikabona ko tuyikunda. Navuze ngo ibineza neza by'umwami kwari ukubana n'abantu. Imana ibonye ahantu bayikunda nayo iraza. Umwanditsi yaravuze ngo nibonewe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Umvije jambo, murebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Ngo nibyo byatumye igambira kera ko duhinduka abana b'Imana kubera ko yadukunze.
imana kubera ko yadukunze byatumye muri yo igambirira rero ngo aba bantu ndabakunda none ndagambiriye kumugambira guha imana impano umuntu ukunda akavuga ati nzamufungira kado nzamusura mugura ikintu runaka bitewe n'ubushobozi ufite nimba nta namafaranga ufite ariko nawabura na denjiga gurira shiri wakubwira ati shiri ndagukunda fata denjiga nimba nawabura n'akabombo ka senka ati shiri wanjye nakuzaniye akantu kamukubita akabombo ka senkana impano yose ivuye muri ukundi iraryoha kandi ibiremereye kuyihaye Imana ivuze ngo kuko yagambiriye kera ko duhinduka abana b'Imana kubw'urukundo rwayo turi abana b'Imana tubeshejwe no gukundwa n'Imana Yohana yaravuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho umva yaravuze ngo kuko Imana yakunze nakuzanije muri wo gukunda Imana ukayikundisha umutima wawe nayo ikagukunda ukayikunda nayo ikagukunda mugakundana mukaba inshuti ahuri umutima w'Imana akaba ari uherere n'Imana ahiri umutima wawe akaba ari huri kuko aho umukunzi wawe ari niho umutima uherereye nakuzanije muri wo gukunda Imana utitaye ku byo uhagazemo kunda Imana utitaye ku byaguri kunda Imana uyikundisha umutima wawe wose mwana sevuze ngo umuntu nankunda niko Imana yavuze umuntu nankunda azitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data nawe azaza hari tugumane nawe Imana nuyikunda nayo izagukunda kandi izaza ahantu uri izaza muri karitsiye urimo izaza mu kazi kawe izaza mu rugo rwawe izaza mu muryango wawe Imana izabana nawe nuyikunda ukayigaragariza urukundo ukayereka kuyikunze ukayiha umwanya nibutse ngo Imana irema Adamu na Eva ngo yajyaga igenda igiye kubasura kubw'urukundo babaga bafitanye gutandukana bikananirana Adam agaherekeza Imana bakaganira bagira hirya Imana bati bayi Adam yagira Imana akabona ngo Adam aragira urukundo rugakomeza rukabafata bigezeho ngo si byiza ko uyu muntu akwiye kuba wenyine akwiye kubana n'undi muntu bakunda bazajya bahorana bazajya baganira ihita imuremera umufasha umukwiriye kugira ngo bajye babana Imana kubw'urukundo yakundaga Adamu ifata icyemezo cyo kumuremera umufasha umukwiriye kugira ngo bajye babana bajye birirwana bajye bahora nshuti bavandimwe mudukurikiye gukunda biravuna gukundwa bikaryo ariko nanone iyo ukunze ugashyiramo imbaraga zawe ugashyiramo ubushobozi bwawe bikagera aho ukunda nabo akagukunda mugakundana biraryoha kandi iyo ukunda umuntu ubona ari we mwiza cyane ubona nta wundi muntu wamurusha ubwiza ubona ari we mwiza mu isi no mu ijuru ubona nta wundi muntu wamuruta n'Imana niko yadukunze turi babi ariko ngo ibona turi beza niyo mpamvu Imana yavuze ngo Imana iradukunda nubwo twebwe turi ariko kubera urukundo Imana idukunda twabaye beza Imana iturebye ibona turi beza kubw'urukundo idukunda iratubabarira kubera ko idukunda iratweza kubera ko idukunda iradusura kubera ko idukunda kora imirimo n'ibitangaza kubera ko idukunda ibana natwe ibyo byose ni urukundo rw'Imana reka nkubwira ngo ukunda Imana n'umwami Yesu bazaza aho muri bagumane nawe uzabona imirimo y'Imana uzabona ibitangaza by'Imana reka mvuga akantu gatoya hari umusore w'inshuti yanjye yari afite umukobwa akunda nshaka kuvuga ku rukundo hari nk'abakobwa nka batandatu bari hamwe nge sinari muzi arambwira ngo nindebe ngo mu mukobwa ngo urimo mwiza ngo nuwo ndebye muri abakobwa beza mbaha bahagaze mburamo n'umwe mbona bose ni babi ndabona nti ko nta mwiza mbonye mwati bwo se nta muntu mwiza uri kureba murebye ndamubura ambwira ati reba mu mwiza yewe mushatse mbona bose ni babisinge sina ndabona nayo ibisanzwe aba bazwa nuko mbuzemo umuntu mwiza cyo kuzenza kubonamo umukobwa gusa n'ugerageza ndamanuke n'uyu nguyu asanga si wawe ndakunda arababara ngo kuki utamubona kuki nge ndi kumubona ntumurebe kuki utamubona kandi ari nguriya ndi kumureba kubera ko wa mukunda yumvaga agaragarira abantu bose kubera ko Imana idukunda Haleluya Imana iradukunda kugira ku rwego nuko twe turi babi ariko Imana ntibyita ntireba ububi bwacu ntireba byaturwa twigaraguramo ntireba ibugufi ntireba uburebure ntireba ubukara ntireba inzobe ntireba moko nta kintu irebaho ikurikiza urukundo Imana idukunda ikagira imirimo n'ibitangaza igenda dukorera mu buzima bwacu bwa buri munsi naje kugura ngo kunda Imana Imana nayo izagukunda ikundisha umutima wawe wose n'ibikorwa byawe byose n'imbaraga zawe zose Imana umwanya Imana igihe yihe ubutunzi bwawe Imana izakwiyereka izaza aho uri igumane nawe ijye kuganiriza igutera imitoma Imana na Imana izi gutera imitoma nimba abantu bayizi Imana ntibyayinane Imana igeze kubana ikunda yigeze kwirarira kuri Satani
igize kwira kuri satani ngo bakubitaniye muri karitsiye imana baza satani ngo vuye hehe maze ngo satani ngo ngona ndimo nzerera hano hirya ndimo nkatakata ndimo ngendaje imana ngo mbese wabonye umukiranutsi wanje yo wambonye hariya aho yarari imana yerekanye urukundo ikunda yo inana bivugaho ibuvugana na satani kuri ku imana yumvaga kubyanze kuza aho satani yanyuze yabonye umukunzi wayo yo mu ndirimbo za Salomo yaravuze ngo mundekere umukunzi wanyu mumureka sinzira aryame yizigure ntagire umuntu umukangura kugeza igihe abari wowe nyine ubyishakiye kwibyukira bitewe n'urukundo urukundo imana idukunda rurenze uko abantu babitekereza abantu babona turi babi batubona mu makosa ya buri munsi badushinja ibyaha bihoraho badushinja amanya babona turi nk'abandi bose babona tuba mu buzima nk'ubugabo bakabona imana itadukunda kubera ko bazi ko imana iba mu ijuru itabana natwe ariko kubera ko imana idukundira zikabana natwe batabibona imana igaragara zikadusura batabiboneka tuganiza imana ni umukunzi wacu imana iragukunda n'ukundi imana nayo izagukunda n'ukundi imana izakwiyereka imana irakunda kuko nayo n'urukundo n'uyikundi izagukora imirimo n'ibitangaza abantu batabasha kurondora naje kugira ngo kundisha imana umutima wose utita yo kumakuba utitaye kubyago imana izakureka kigukunda igihe kizagira imana ikwereka kigukunda kandi imyaka umaze ubayeho mu buzima bwawe hari ahantu wigeze kubona urukundo rw'Imana ubona ibintu imana ikoze ubona ni imirimo y'Imana ubona ni urukundo rw'Imana muri ibyo byose yagiye ikora hashemo urukundo imana izatwishyira kubera urukundo yaduteguriye kubera urukundo izaduhemba kubera urukundo izatwambika kubera urukundo izadukamba ry'ubugingo kubera urukundo tuzajya mu ijuru kubera urukundo tuzarya ibyiza byo mu ijuru kubera urukundo tuzahanagurwa amarira kubera urukundo twaririye muri ubu buzima twaririye muri iyi si imana ibitubona turira ibona tubuvunika ibona tuba mu byago ariko igihe izazira guhanagura amarira umukunzi wayo abantu bazatangara imana izaduhoza amarira imana izaduhana guramara kubera kudukunda cyuti bavandimwe mudukurikiye kuri iyi channel itambukira gutuma bwiza naje kugira ngo kunda imana uyikundisha umutima wawe wose uyikundisha ubwenge bwawe bwose uyikundisha imbaraga zawe zose abantu bose bamenye kukunda imana abantu bose bamenye kuri inshuti n'imana reka nange akagero kamwe twigeze kubaho mu buzima busanzwe abana bakiri bato cyangwa se abasore barakunda nkunda umwana w'umukobwa turakundana rwose dutegura kubana turakundana rwose urukundo nyine rufatika nta buryarya burimo none umunsi umwe nari muherekeje imvura iragwa imvura iguye twari duhagaze gutya mu muhanda hafi y'iwabo imvura iragwa tubibona irimo iragwa itangira ari utujojoba irajojoba iraguye tujojoberaho ntitwajya kugama nashaka ko njya kugama nkabona n'ibyo ukunde imvura iratunyagira bigeze imvura iragwa iba nyinshi umuvumbu uba mwinshi imivu iratemba turatoha ntitwabimenya turakomeza turahagarara byumvikane ko ari imbaraga z'urukundo twaje kubimenya ari uko imvura ihise twiyibona ibyo tuba twatose tubona imivu yatembye tugara ubwenge dusanga nyine twanyagiwe habuze n'umwe wareka urundi habuze n'umwe wareka ngo ndagende ibyo bivuze ko mu rukundo harimo imbaraga niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ni igiki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo ni igiki ni amakuba ni ukurenganywa ni inzara ni ukuvugwa nabi ni ukwangwa se oya nta kintu na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo niyo mpamvu ubona batuvuga tugakomeza tugakunda Imana bakavuga ko tujya mu bapfumu tugakunda Imana bavuga ko turaguza bakavuga ko turi babi twakuyemo inda twasambanye bakavuga ko twiba ko turi abesikoro bakavuga ko tudasenga amanyanga tuba twagiyemo bakavuga ko turi babi ariko kubera ko twomatanye n'Imana karamata ntitukumva tutavaho Imana iri nayo ikumva tutavaho iri Imana igakomeza kudukunda ntitwite kuri iyo miraba ntitwite kuri iyo mivu ntitwite kuri ibyo bigeragezo kubera ko tuba twaguye mu mbaraga z'urukundo tuba twaguye mu rukundo rw'Imana tukumva nta kintu na kimwe cyadutandukanye n'urukundo rw'Imana naje kubwira ngo kundisha Imana umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose Imana nayo izakureka kigukunda Imana nayo izakureka kuri uwayo Imana izakureka kuri inshuti yayo yigeze kuvuga ngo mbese ngo hari ikintu nakora ngo gahinda ngo ngashye ngo inshuti yanjye ngo Aburahamu ubwo ngo yagiye kuri iyo mbaraga Sodomu ni Gomora iyo igiye kujya ngo ariko ubayibwa ko hari inshuti yayo Aburahamu gutereka ngende nge mbanze ngire Aburahamu inshuti yanjye ko hari ikintu ngiye gukora i Sodomu iyo hari ikintu kibaye wihutira kubwira inshuti yawe haba kuri telefone haba kumwandikira haba no mu buzima busanzwe n'Imana niyo mpamvu rimwe na rimwe ugomba ngo twavuganye
yazanye nayo nukubera urukundo nukubera urukundo Imana idukunda iyo twasenze Imana zaho twasengiye katuganiriza kubera ko idukunda iyo turi mu nzira biri kumwe natwe igende tuganiriza kubera ko idukunda niyo turyamira dusubika tuganiriza kubera ko dukundana dukundana n'Imana naje kubura ngo kundisha Imana umutima wa wose ntacyo witayeho Imana nayo izagukunda izazahuri kandi muzagumana uzajibona imirimo y'Imana ubone ibitangaza by'Imana nta kintu na kimwe cyadutandukanye n'urukundo rw'Imana ntaba ari inzara ntaba ari ibyago ntaba ari ukuvugwa nabi ntaba ari ukwangwa ntaba ari ukuba mu bukode ntaba ari ubushomeri ntaba ari ukutiga ntaba ari ubupfubyi ntaba ari ubupfakazi oya byuvuga ngo nta kintu na kimwe cyantandukanye n'urukundo rwa Kristo Imana ibamene umugisha reka n'ubundi dusenga Imana dusoza Imana mu izina rya Kristo turagushimiye ko wumvishe iriteraniro ugiye kubana natwe iri jambo rivuga urukundo turabizi ko nawe uri urukundo mwanzavuze ngo Imana yacu ni urukundo turasenze kugira ngo abantu bumvishe ijambo urukundo bari bararetse gukunda bari barabivuyemo bari barasubiye inyuma nta nubwo babone imbaraga z'urukundo turabasenge kugira ngo basure ubakunde ubiyereke bave mu ntege nke bambara imbaraga bongere bagukunde uko bakundanaga nk'uko umwanditsi yavuze ngo ndibuka urukundo rwawe rwa mbere uburyo waruretse reka bongere bagaruke mu rukundo rwabo rwa kera icyo bane kibi cyangwa dusenze dushima mwizina rya data n'umwana n'umwuka wera amen.